Wajia mwenye wani fite business ya kabare mwenda homba waliko ngo chapiga mkamo miyewe ni mkulu wijia mkabare pia kukwa yede mwungu na wakia kuna ni karashika karashika liko kani mwijia mwika ubus bro wajia rame kiyo na kano mkuzo kwa na mwungu mwiru kani akabiyo kariko mwura wesha we afeti nzami mezite hiji tomati na kukwa mkuzo kwa nzami na mte wangu wanje nizere kono sonyeze neza nizere kono heri yagenze neza nanjye nyine ni sawa byagenze neza cyane nagarutse kandi mbashimira cyane gukomeza kunkurikira no gukora subscribe imana kanangiye rero mbifuriza umwaka mushya muhire kuri mwese abakunzi ba Grace Chichi TV show ndabifuriza umwaka mwiza uzabere mwiza uzabere umwaka w'umugisha n'ukuri buri wese azatangira umwaka wa 2024 afite amashimwe menshi ku mana nagarutse narimba kumbuye muranyanganira muri iminsi ndi gukora gake ariko ngiye gusubira ku murongo ngiye gukora neza nuko byari bisanzwe ya rero uyu munsi nagarutse murakubona ko ndi gukora video mu gikoni nicaye ndavuga ngo kubera iki ntaganiriza abakunzi banjye hari utuntu ndi gukora two mu rugo cyane ko birafasha harakushobora gukora wenda umuntu atagasobanukiwe akakamenya ya uyu munsi rero nifuje ko tubana mu turimo two mu rugo twa buri munsi kuri video yanyu kuri kamera zanyu hano mu gikoni ndabanza kwisegura ku bantu basabye twawe mu nzu yanjye abantu benshi barabinyandikiye muri comment hari umunsi wabyo nzabifatira igihe mbikore ariko uyu munsi turaba dukoreye mu gikoni let's go abashuri rero dukoze ibyombo ubushize nagiye mu murima abantu barambwira ngo nyine ngo babyishimiye ngo ntabwo ndi umwirasi ariko mu kuri ntababeshi nta none sunda mvuwa nyine nakoze mu mase nyina abantu benshi birabatungura byataye ariko njyewe ikintu cyose nzi ko kimfitiye umumaro ntabwo cyantera isesemi cyane ko n'amase yadateye isesemi noneho mureke muri sitori hari bro wanjye wambwiye ngo shimo wantunguye ngo sinari nzi ko ushobora gukora mu masenga inzara zanyuma mufite ngo ibiki wapi inzara buriya n'umuntu urabita nyine hari ukuntu umuntu aba yikundira inzara ariko bitavuze ngo ni umwirasi bitavuze ngo kubera ko afite inzara ntiyavura bitavuze ngo kubera ko afite inzara ntiyamesa oya pe hari abantu bazikunda nyine kumva ko agomba kuba zifite pe ntaho biba bihuriye no kuvuga umuntu ntiyakora ikintu kubera inzara njye noneho murabona ko natumazeho muri iyi minsi nihaye gahunda yo gukora imirimo mu rugo kubera ko umukobwa wanjye yari ntaho ari namuhaye ikiruhuko ajya muri noheli na bonane na uko nifuza kuba narangiriza umwaka mu rugo ni nako ntawe undi nabyifuriza hari abantu batunga abakozi mu rugo akabangama akamubwira ati nawe ugomba kugenda gute wamara icyumweru kandi wemba kwezi udakoze urumva ugasanga uramubangamiye kandi nanjye ni ukuri kuva na mbere numva umwaka ugomba kurangira uko byagenda kose ndi kumwe na mama ndi kumwe na papa ndi kumwe n'abavandimwe wanjye nyine sinumva ko umwaka warangira ndi kure rero ikintu uzi kukunda wijya wumva wakibuza mugenzi wawe rero naramubwiye abe yigendeye mu rugo ajye kuba yishimana n'ababyeyi azagaruka uyu munsi rero nanjye ndi mu mirimo yo mu rugo uyu munsi ngiye gutangira ku byombo ubu ngiye koza ibyombo bitewe na teke ubu ntibare nanjye gusa mw'abantu abakozi bo mu rugo mujye mubaha agaciro uzi ko nizenguruka aho bukira nizenguruka aho mu gihe akora ikintu akabyuka agakoropa akoza ibyombo akamesa agakora iki kandi yaba gukoreye akantu gato ukamucyurira ngo nta kintu agufasha mama imirimo iragora iragora muri abantu reka twitere imirimo ibyombo byo gukubita sinzi ko muri buze kunyumva bari kumara neza sinzi ko muri buze kunyumva gusa tujye kubana ngiye koza ibyombo mbiharagure nimara kubihanagura ntekere umutware w'iwanjye urumva ko kazi koroshye upfa kadete niwe yateze nijoro none yashirije ibiryo hanyuma rero arakantu ushaka kubwira abantu
abantu mukunda guteka ubugari, abantu mukunda guteka kawunga, abantu muteka cyangwa se munateka umuceri ugashirira, ibaza ko musemera ku masafuriya. Ubufuniko mujye mubuza n'abakobwa bafasha mu rugo cyangwa se abahungu kuri abakoresha, hari ukuntu ibintu biba byafashe, dore ubu ngubu umuceri wafashe, ubu simuri kubibona, bari kubireba pre. Rero hari ukuntu afata ikiyiko cyangwa se irushe akaba ari yakubamo kugira ngo isafuriye inoge, biriya bintu biba bitera kanseri kubera ko icyuma n'icyuma kubikubana hashobora kuvamo utuntu ushobora kurya ukabarwara kanseri cyangwa se n'izindi ndwara. Rero ujye muzabwire bakoresha uyu mufuniko, umufuniko uwukubamo, niko nyine siko mukubira neza ukubamo, wenda ibi byari byoroshye ariko nzabibereka ku mugari, nimba nabitetse nzabibereka uko uri kubona kameze gutya, biragenda bikavamo neza neza kandi udakoroba isafuriya yawe. Ya, ugisafuriya uri kubeka akaya gatoya, ugiye gutangira kwegereza ibyombo. Umva mw'abantu rero mumbwire ukuntu Noheli yagenze, ngewe rero ukamubwiza ukuri ntababeshye. Yewe navutse ndi umubivyo no mu rugo hose nabazira. Urumva ibintu bya Noheli sinjya amenya igihe byabeye, usibye nk'ubungubu social media zabaye nyinshi, abantu bagapostinga bakoze ibihugu shambo rwenye, nanjye nigeze mbona pe none wagira ngo byahuriyemo byambaye ibyanyabyo, kubera ko ibintu by'ibihugu sijya mbimenya, mbona ahandi. Kera tukiri abana twabaga twagiye kuryama kuri Noheli mu Bakatolike, urumva niho nabibonaga. Ariko rero kuva nakora ubukwe ngashaka nkahindura idini nkajya mu Bakatolike, nkaba abeshye gufata nyine kumva ko ndi wenyine, imigenzo yabo yose nkayikurikiza byarananiye. Rero muzangire inama uburyo yakugira mu idini neza akaba umunyedini bye. Aya mazi asa nabi, ntabwo ndimo yamenyemo hano, ushobora kugira ushobora guhumura nabi, harimo igihe rimwe na rimwe hazamuka impumuro mbi, nzabereka umuti ndashyiraho, ntabwo ndi bujye kuwuzana kuko mubyazanye umunsi ko ndanabyo byakagombye kubamo, gusanga umuti ushyiramo hano kwa kundi wose ibyomba igihe hazamukamo umwuka mubi, ukumva mu gikoni hanutse byatariye umuti ndashyiramo, ntabwo nzi uko witwa pe. Ndaza kubereka cyangwa se n'ikiganiro zawe ushyira hejuru mubone usukamo akaza ari guhumura neza cyane. Muri kubyumva rero impamvu nabanje gukuramo ibi bintu ni kugira ngo nogereze nk'ibirahuri, ariko nabanza kuboza, nabanza koza abantu rero bagomba kugira ngo ibirahuri byogereze ahantu hasa neza, niyo mpamvu rero nabanje gukuramo imyanda. Umva muzambabare mumbwire, nakoreshaga muzambwire nimba savori kide igize, ariko shafite inkuru ikibazo ariyo ndi gukora, iyo ndi kuvuga gukora biragabanyuka. Muzambwire niba savori kide ariyo yoza ibyombo neza cyane, njyewe narayikoreshaga ariko ntababeshye. Oya, ngikora ubukwe bayimpaye mu bishingiranwa, urumva noneho barangije ubwo mpita menyera ko ariyo ngomba gukoresha, shanda yigura bwa mbere irashyira akabido ka litiro eshanu, karongera karashyira karongera karashyira, ndangije mbuze ngura indi, abantu badufashe imirimo hano mu rugo ayoza, mbese ayimenamo nkuru kumenamo amazi, najyaga nyigura nkabona ntibimaze n'iminsi itatu, bivamo da, bavuga bagiye bakoresha isabune isanzwe. Cyakora ni umuntu wambwiye ngo umuyobozi ibyombo neza, ubu ariko ugomba gusaba kwigengesera cyane, gusaba kwigengesera cyane, urumva gusaba kwigengesera cyane kubera ko ugomba kugira ngo izave impumuro yayo izave mu kintu, mwese murabizi ko bigora, murabyumva. Ubu umuntu uzajya ufite ubushobozi bwo kogesha ibyombo omo akumva ko afite umwanya kubikorera ikintu, iyo hari umubyeyi mukuri we ntashobora kogesha ikindi kintu ibyombo ni omo, kandi ibyombo bye biba bisa neza, ariko njye ndayitinya kubera ko ntabwo akenshi imirimo nyikorera, urumva ntabwo akenshi imirimo nyikorera rwose, kubera ko umuntu ari kugaragara
Ntabwo ntabwo mbyikorera pe naba mbabeshye. Rero niyo mpamvu uzi ko ari byo ari abyikorera bya buri gihe. We byaba ari sawa agiye agira. Agiye abyikorera. Wabonye ibyo bisigamo amavuta. Hakunda isuka nacyo kidakoramo amavuta neza, njye mpita nkoresha aka gasituwaya ngasukamo vimu nkakuba, ariko kubera ko yashize mbibonye mu kanya yakobwa yagiye atambwiye ko yashize, rero ngiye gukoresha isabune kugira ngo hake se neza. Ahantu umuntu arira, buriya ikintu umuntu ariramo aba agomba kukigira isuku. Urumva abantu bagira indwara nyinshi cyangwa nk'abadamu igitsina gore gikunda kurwaragurika, babisaba ibintu byose wirinde. Twaragowe rero kubera iki mumbare mbabaze, nubwo nababihure nibyo ndi gukora. Kubera iki abantu abagore dukunda guhura n'ibintu byinshi bitubabaza? Hari umuntu nakibajije w'umugabo arambwira ngo ni ukubera ari twebwe twakoze icyagenwa, uwo mugore niwe washutse Adamu. Ngo niyo mpamvu Imana yaduhaye igihano cyo kubazwa n'ibintu byose bigiye bitugeraho. Uzi ko ejo bundi nagiye kwa muganga ndwaje umuntu, urumva hagati aho nari bagiye no kubabwira no kubura, nanjye narakize umuntu wo mfamiye ararwara nza kumurwaza. Ubwo rero muri uko ibintu byagiyemo biba byinshi bigatuma mbura birahari, murumva ntabwo ari ukubura kubera kubaga. Noneho njya kwa muganga nsanga mama ugiye kubyara, mwabantu inda yamuriye ndavuga mana abagore koko twacumuye iki? Inda yaramuriye niba bashingira ubwoba. Inda yaramuriye aratangira kuvuga mana ngo wambabara ngo nkipfira ngo basi akajya kuvuga ngo mana ngo reka mbyare ngo hanyuma mpfe, ariko umwana wanjye ntagire ikibazo. Umudamu inda yaramuriye twahereye saa moya z'ijoro ahari, kandi ngo yari yageze saa mbiri za mu gitondo, twebwe tuhagera saa moya za nimugoroba. Twageze mu masaha 11 umudamu indi ikiri kumurya akajya ababwira ngo nibareke ngapfukame ngo ku isima ku makaro nyine kwa muganga. Yesu noneho rero mbambajije abantu saa sita kumwe se kubera ikintu byose bigoye abagore, kuki abagore bakunda kubazwa n'ibintu n'ibyo usanga bakunda kugira ibintu bibababaza mu buzima? Ariko nabitekereje ndabyo ukuntu uwo mama inda yamuriye, urumva arangije barambwira ati se wibagiwe ko abadamu ari mwebwe mwacumuye ku mana, ndavuga mana uzatora igihano gihindure. Urumva inda yaramuriye mwa bantu ntabwo nabivugamo mu byumve keretse mwarimu hari. Inda yaramuriye ndumirwa ndavuga mana nkareba abadamu ukwezi imihango iraturya, witariye akaribwa n'umugongo wita yewe mana we, umva nareba ibintu byose nsanga nta kintu na kimwe n'iki kibaho umugore kitamurya. Buri kwezi tuba turwaye imihango irakurara, birya bakarwara bakaremba bakaka, wajya kubyara nuko wa esu sha imana igatwara ibindi bihano pe, kubera ko maze kubona ko twabonye uburyo bwose bubaho. Ubwo rero nanjye mbabwira ukuntu umudamu inda yamuriye nkavuga se inda kubera ko irya abantu gutya wewe ukongera ukifuza kubyara, noneho umudamu yaravuze Imana iba rero abandi kumuseka kuko iby'ejoro nanjye nari ndi kurira pe ngo mana koko nabikoze ndi mu bice, ngira amatsiko yo kumenya nimba mama afite umugabo cyangwa se yarabya wenda nyine numvise avuze ngo nabikoze ndi mu biki. Ndabasa Imana yanjye ati kubyarira mu rugo bimeze bite? Urumva wagira amatsiko ariko ntababeshye ngo ndi kubivuga ndi guseka, byarambabaje bitwara hejuru byose turi kurira n'umuntu wari waje ubwoba bwatwishe turi kugira ubwoba ngarapfa, njye nibwo nari mbonye umuntu ndiri kurya cyane pe
none twa turi muri chambre bimeze nkaho byegeranye agatakati mana mbabarira mfata imana ngo nihanganye kuko ko nihanganye wa mahoro kandi ubuca kuko wabona hari icyanda basinyira mu mana mbabarira n'umugore w'umuburi pe nuko ndangije agera ari kuvuga izihe nkuru we inkovu zambaye nyinshi ngo n'akazi ndakibagirwa ngira amatsiko ndavuga se uyu muntu agiye kubyarira iwabo cyangwa se bimeze biti nsanga hari umugabo noneho ngiye ko umumeze iyo ngiye ku bitaro ntabwo ari ukwemera cyangwa iki umuntu wese nsanze ku bitaro afite umuntu urwaye nkunda kumubaza akenshi ukibona nawe twari turi muri prive ariko byangiyemo nk'iyo nagiye muri leta umuntu wese mbona afite umuntu urembye nkunda kumwegera nkamwigisha cyane ko hari abo usanga babuze n'amafaranga yo kwishyura ambulance ngo babahereze transfer yo kubajyana i Kigali akenshi nkunda kubabaza kugira ngo niba ari icyo mfite nafashe umuntu nkimufashe rero mama naramwegereye ariko numvaga byaba byakumenya umuntu wagiye kwivuriza mu bitaro bya prive atanga gufasha ariko nyine byangiyemo kumva naganiriza umuntu ufite umurwayi ndamuganiriza ngo se mama mama kameze gutya bimeze bite asura mu rugo ubona hariya ni umugabo we nabonaga umugabo watuje urumva nabonaga umugabo watuje ndanye ngo se ni umugabo ariko uyu mwana ni uwa mbere kuko uburyo ameze rero ngo badahe amavuga nyine uwo muntu ugiye kubyara bwa mbere mu mubiri ukamumenya urumva ni ibintu aba atazi nyine wenda ntiwavuga n'inda yakujya kimwe n'iya kabiri ariko nyine iyo ari inda ya mbere barabimenya ndamubaza se umugabo ngo ni uyu nguyu kuko akanabona imfura yabo ngo bakoze mariage vuba uri kumva ndangije ndumirwa ndumirwa nsanga umugabo yacicitse yacicitse ariko nk'abantu kubyara ni byiza pe umugabo yacicitse agenda arasenga mu nguni abamama bafite ishapure aba benshi nagize ubwoba bavuga ngo bya bintu bajya bavuga ngo umuntu apfa ari kubyara cyangwa umuntu inda yamuriye arapfa impamvu ndakwingize ngo utume umubyeyi apfa kubera njye byanteye ubwoba tubona baramujyanye tubonye bamujyanye ahantu bari bagiye kubyarira hari hegereye nanone aho turi tugira amahirwe ntibamujyana muri sale do bamujyana nyine aho kubyarira neza agezeyo ubwo nyirabukwe twari twibereye inshuti njyewe ni kundira abantu b'abakesha urugero n'inshuti nabo nyirabukwe arangije ahita arambwira uwo mwana ngo nari kumva ko nari kumva ari gusakuza kuko abaganga bamubwira ngo sunika agakoresha imbaraga nyinshi agasakuza ati umwana wanjye ntabwo apfuye ngo ati humura mama ntabwo apfuye pe n'ubuzima twicaye hashize nk'iminota nka 40 mana batwumva kandi akararize yesu we uzi ko mu bitaro twasakuje ugira ngo nanjye ndi mu bantu bari baje kumurwaza nyine numvise nyishimye urumva ubwiza nkuru zihereye ijambo ntagire impuhwe zihereye ku kuntu abadamu ibintu byose bikunda kuba babaza nyine bakunda kugira ibintu ntabwo ari ibigeragezo mu mbabare barenze nabi bakunda kugira ibintu byinshi bibabaza imibiri yabo rero niba ari ibyaha twakoze bikidukurikirana ntabwo mbizi ariko mwabantu ntabeshye abadamu ntabwo kubaha pe abadamu ntabwo kubaha buriya umugabo ukubita umugore we wa mugabo uzapfa n'umuvuba urumva pe uri kumva neza kumva upfana umuvumo upfana noneho njyewe ndikimana naravuze hari umumama hari ukuntu umumama bayifashe nabi wenda afite nk'umubebe urumva noneho ukumva aravuze wenda wumva papa w'umwana ngo amubonye ngo yamumerera nabi wenda umwana ari hanze nta masotsi yambaye cyangwa se yamurambitse ahantu urumva hatari sawa ndangije nibwo navuze se inda ibarya gutya mwarayiza mugatinya basaba abana ngo murakumira nabi njye nta mubyeyi ntacyo yambwira pe kuko uburyo uno mudama yiwe ntabwo waza kumbwira ngo se w'umwana ngo twumvikanisha baransetse umbabwire se w'umwana uburyo se w'umwana ariko ntaba benshi njye nabibonye ngo ni umudama niwe wakagombye kuba afite ijambo ku mwana pe rinini we mu rwego rwo kubaha rinini ni ukuri uwo mubyeyi yarababaye urumva yarababaye ndangije ndavuga ngo mwabantu ku byaba byubahwe
ubyara byubahwe ngiyewe nagize ubwoba nagize ubwoba nimbabwira ngo nagize ubwoba butabaho narasize imana yanjye none amaswa turi kumwe bakajya bazaza bakambwira urumva ubwo se nguriya nguzingira muri ngo abandi ngo bayiraraho ngo iminsi ngahe inda bayimaraho ngo iminsi ngo bakayimaraho ngo n'icyumweru none ndarabwira ngo ngareba kuba wariwe kuriya ngo warangiza ukabyara umwana upfuye yesu we naravuze ngo bana nyir'ijuru n'umwana byagushima akaza ari muzima yambaye ubwoba ndumirwa ubwo twigarukira mu nkuru zo koza ibyombo kubera ko ndabona hano ushobora kuvuga nibagiwe ko nzanye kuri kamera mwabaye urumva uri kumva naho mwabantu abantu badukorera mu rugo ako ni agakunda yifashishirijemo cyane ko mwambwira umuntu nawe umukunda nawe abwira inkuru urumva ni agakunda yifashishijemo rwose kugira ngo tubane neza ariko abantu bafasha mu buryo bwo kutubaka hari abantu bafata abakozi nabi ugasanga umukozi umufata nk'umuntu utari umuntu ugasanga umukozi akubwiye ko yarwaye ati nubwo warwaye birakureba ugomba gukora imirimo yose ugomba urumva ugasanga nyine ntabwo ukumva ko ibyakubaho nawe byagomba urumva muzambare mu mirire muzi ukuntu imihango ibangama ku bantu b'abagore ngarebe ko umukozi yarwaye wenda yaba ari kwari bafashe ku mugongo bakarwara mu nda ukambwira koropa pariki fura wenda kandi mu by'ukuri tubabwira nabi abakozi bo mu rugo tubabwira nabi twirengagije ko ari bo badutekera amanywa nijoro urumva ugasanga wirengagije ko uwo muntu ashatse kukugirira nabi bitamutwara nk'aba se mbona parante ntabwo mvuze ngo mutume babamenyera ariko hari abantu bafata abakozi bo mu rugo nabi pe cyane bikagaragarira buri wese rero isaha n'isaha nta muntu yabikora ikintu kibi isaha n'isaha nta muntu yakugirira nabi kandi murabizi ko n'ahantu barega uburozi ayiga mana ushaka ikintu n'uwemere cyangwa n'inkuru mbuzimura zindibuka kera mu rugo kubera nyine mu rugo ari mu cyaro hari ukurusha abanza uburozi ntabwo bwacitse niko navuga ariko kera bwari buriho cyane uzi ko kera twajyaga ku murenge urumva gutyo umukwe uba mu cyaro bakanywa imisururu n'ubushera n'inzara muzi ko kera urumva muzi ko kera twajyaga ku murenge kureba abantu bagize baroze bakazana abantu ibaze mu gukora ubukwe mu mugeni urumva abantu baje mu bukwe nka 50% bakarwara ukajya kubona ukabona basanze abantu muri dayihatsu simizi ngo baroze noneho bagera kuri polisi mwese murabizi ko ntabwo uburozi se wabugaragaza gute cyangwa umuntu yahakanye ko atakoze urumva ariko wagira wabwira bakabazana ngo baroze bakazana udukecuru kumva twinshi ako bakecuru benshi mu mubiri we ngo baroze abantu kuko nk'umugeni n'umusore ngo bari bakwiriye mu bukwe ngo abandi ngo bacyaho bakabaruga bakamugenda bigatuma barwara diyare urumva none izo sitori ntabwo ntizibona kandi kera yajya no kubona umwana ukabona umwana tujye ku murenge twebwe duturanye n'umurenge tujye ku murenge ati bazanye abarozi ugasanga bazanye abakecuru benshi ngo baroze ubukwe bw'umuntu
ubukwe burangiye urumva ubukwe burangiye abantu bagiye mu bitaro kandi koko byari byo hari ukuntu ubukwe bwabaga abantu bagahita bajya mu bitaro urumva uburozi bwo kurya bukigezweho ushobora kuba bugezweho ahari wenda aho ntazi ariko nta burozi bwo kurya bukigezweho pe rero nawe kimwe zo kuba zishize muragira ngo babwire iki ariko mana we umva mujye mwubaha abantu bakora imirimo mw'abantu mwinjiye rwose mwumva nanjye no kuruha kandi muzi kumenya na dute utuntu dukeya umva mwaba muzi uburyo abakozi bo mu rugo bamenya ibyombo kenda bumiwe ayabasare nayaguze arangahira atandatu ni cumi n'abiri simbyibuka do asigaye ari amasahani niba ari atatu asigaye amasahani atatu mva barabimena niyo mpamvu nafashe umwanzuro ibintu biba hano mu gikoni cyane bice cyane ibindi byose nabirekeye muri mari barabimena noneho ibirahuri ibirahuri by'amazi kubera ari ibintu bikoreshwa mu gisegonda byarashize barabimena sibabikubwire aho kwicara ngo kavuga ngo ufite ibyombo urumva wajya kubikenera cyangwa se nk'uko navuze reka nikorere isuku kuko anahari nabwo narabikora nkumva ndamubaza ati se isahani nk'iyi yaramenetse ikirahuri nk'iki kirihe cyaramenetse yesu ugasanga ibyo mugihe agiye bishyira mu nzu rero bafashe umwanzuro nimba ari umugona nimba ari ugukunda ibintu ntabwo bizi ariko umuntu mbwire n'intuza ni ubwenge kubera ko ibyo mubyeyi barabimara bakabimara kandi reka babwire niba ari ikintu amaze kubona buriya kuri ujya kugura ibyombo ugiye gushaka nk'abantu icyo ushaka kugura kiguri kwa kundi wivugisha ngo nzakigurira mu rugo urababaje iyo wageze mu rugo uhita ubona ibindi bintu bikenewe gusumbya bya byombo wasize ngewe rero naragiye nkabigura ibyo niba nyine ndabona icyo nasize nicyo niba byo kuko iyo wageze mu rugo kuvuga ngo ugiye kugura ibyombo harabajyaga bambwira isuzu ko ndushye akagombo karanze harabajyaga bambwira murumva urwumva ngo harabajyaga bambwira ngumva ngo kubera ko umugabo waba hanze ngo witwi ugora ngo utwombo dukeya ngo utwombo tutaguhenze yewe ni ibintu byiza nubwo byamenda nkabisiga hashize amezi abiri ariko nkamenya ko ari byiza urumva nangaga kugira nangaga kugura ibyo bintu bikeya kubera ko ibaze we umuntu araje kandi ikintu kibabaje babandi bakugira inama ngo ugure ibyombo bya make niba baza mu rugo wagize umushyitsi we guhubuka umudamu w'umudiyasipora wenda akagira ibyombo bisa kuriya urumva ugasanga niba bagiye kukuvuga kandi aribo bakugira inama ngo ugure utuntu tudaheza urumva narabiguze navuga ngo nzagura nzagishaka ariko ibyo nshobora kugura gusa ariko abantu benshi ni ukuri baranse bagamije kugura ibyombo byinshi mu bihugu byombo bihenze kandi mu by'ukuri kurya wariye neza icyo cya mbere kandi ukarira ku bintu byiza urumva rero njye ntacyo nyumvire nyigira erega niyo nagenda nabisigira abandi kandi se bumva ko nasigira abandi ibintu byo nafuzuguye nanjye ubwanjye kandi ibyo bintu ndabyanga pe ubwo rero bagomba gukora icyo kindimo kuko iyo ufite ubukwe barakujagaraza gukora ibintu nawe ubwarwo wabyumvaho urumva nk'abantu mwe dore yakora ibyo bitewe n'isoni kubyerekana kuri kamera pe nijoro natetse
Yena kadete twumvaga tudashonje. Urumva? Turabona turabyumureti. Special. Simbanje guteka ifiriti ibi mu biro ta. Iraka baba yitetse mu mureti biragenda birumba. Bihumyeru. Nako biri umutuku nyine n'umutuku nimba n'umuhondo. Ndavuga se nk'uko abyara mu mwanya w'umugabo wanjye bari mu biryo mbwa simba nasebye cyangwa nkongera ngateka. Sinjye wabishiririje hari uwanutse ariko iyo biza ngo ni umukobwa w'iwanjye wabishirije buriya ndari kumutuka. Ariko mpamvu. Nani gitubabarira mwa bantu twifata nabi. Buriya ndari kugenda nkamubwira nabi ariko ngiye mbona ntabwo ari ukwivuga neza. Nta mukozi w'iwanjye ushiriza ibiryo ngo umubwire nabi. Keretse mbonye bibaye rimwe kabiri gatatu hari uwo twabanye akanyajya kuri telefone umva mwa bantu agateka ngo igihe twajyaga ifiriti isa n'umukara noneho ubundi njyewe iyo ndi mu rugo numva nshaka kwitekera kugira ngo indyo ndi kumva natetse ariko kubera cya gifu cyanjye kibi nababwiye uko ntetse niko numva ntakajiza apeti yo kurya rero bigatuma mvuga ngo nshaka uzi guteka byibuze ajya ntekera ndebe ko narya kuko akenshi natekaga ibiryo byashakaga ubwo icyo gihe rero yaratekaga ariko nyine nabaga ari kumwe n'abacura twenyine ubucura ni ubwenge n'ahari ubwo bucura nawe n'amafaranga yajya kwarura akazana ku meza ifiti yabaye umukara inshuti zanjye rimwe kabiri gatatu ndatamba kubwira uko ntabwo byakuma rwose igihe wari uza waramenye icyo ushaka uzagaruke yaratekaga ibiryo byose bikaba umukara tsiriri ari hehe muri telefone yawe amamesaje utinya umukobwa wagiraga pasuwadi mu gatelefone gatoya aka kano gatoya k'amatushe habaga harimo pasuwadi reka mbereza nandikemo nimero cyangwa wenda umuntu ahamagaye agiye nko kumpa nimero ahubwo araza nandikemo nimero akabaragiza nkasanga harimo pasuwadi yahoraga kuri telefone urumva agashiriza uwo baba baramujyana ndarushye pe ababeshye nubwo burandiye urumva wagira ni kwabwiriza ejo niba bari mu rugendo rwa umugongo kinze ngo kari kave niba ari kigali yajyaga yambara ikintu kigeze aha gihishe ikibuno gusa noneho ari mwe ndi kumwe n'umusaza wanjye hano mugabanye ntabwo yari ahari ndi kumwe n'umusaza wanjye arambwira urumva arambwira si uyu umukobwa ukunze hano ni umukozi ni umufamiliye bimeze bite arambwira ni umukozi wakava mu nzu yambaye ubusa ku mutwe w'abantu yambara gusa akantu gahisha ku kibuno gusa atazi guteka atazi gukoropa atazi gusa ntacyo kimwe n'umuhamagara muri kamwe na bose ni mama yasanga azi imirimo muri kamwe niba akubeshya bakora babona isa yaba yinjiye hari amafaranga baba bakamugushakira bakaba bemerewe kuba umukozi ni meza urumva arangije barambwira ngo nimba mufite ngo banshakire undi ndamubwira bwa mbere gusa si icyumba cy'abashyitsi kuko icyumba cyanjye nta mukozi ujya ukigeramo akikorera urumva ntazi gusasa ndavuga se hari abantu ujya dukora nyuma ndetse aho hantu wakoze hari ameze hate tudashoboye no gusasa arambwira ati rero ntabwo hari ibyo ntakoraga yo reka ndabimwereka tubikore gusa ntabwo gutyo agateka ari kuri telefone hari hashize iminsi tubonye umuntu gaze yaturikanye afashe fone urumva twari tumaze iminsi tubonye umuntu gaze yaturikanye kubera telefone ateka nawe yari umukobwa ujya uteka mu gihe watetse kuri gaze mu nzu ujye ukora uko ushoboye ureke telefone ureke vuba nurangiza ujye mu matelefone yawe ntabwo ushaka kuzapfira hano cyangwa se bakakubwira kugira muri iyi nzu ari twebwe tubyitumije urumva
gusaba bwa kabiri arongera ajya mu nkuru ano akajya ajya no muri salo ngupa mwerege ngo ngiye ngo ni wasimenyereye ngo ngiye nishakira kabare ngo none ngo bazanye mu nduko ziva mu rugo ngo ngo sinishowe ubwo mukobwa ari kwivugana gutyo we niciye muri salo bikureba televiziyo ndi kureba filime urumva akabikora gutyo kumbe dahani hari kibazo afite nta kimwe arajyose ibintu kuvuga mabushari yange rero baransuzugura kubera nkoresha abakozi kenshi tungana nkoresha abakozi tuba tungana no kubika rumaho cyane bikanira kuri ubusa ngo simukunda barumva niba tubana mu rugo tugomba nyine kubara no mu babana kuko tuvuga kuri rya jisho umukozi wo mu rugo bakansuzugura shawe urumva arambwira ngo nkira ndi ndamubwira se kwari kumugabo wanjye atari hano uzajya ubyuka mu gitondo wambara ubwo busa uze muri salo ubapfa na salo ufite ndamubaza nta gitenge ufite nyiguhe ngo ntacyo nta gitenge ufite muri iyo ndagenda njya mu nzu ye kuko njye ntabwo ndahana n'abakozi mu nzu bagenzi yabo hanze ndagenda njya mu nzu ye ndamubaza se iki se giteye yego ntabwo ari icyawe ni cyane amavu umukobwa wagira ngo yaje kuri misi ye yo gutwara iki abagabo b'abandi none niba nturagakwa nimba arangije kwambara igitenge kuko urumva aza muri uru rugo ntabwo yari azi ko umugabo wanjye adahari wenda buriya yabonye buriya atagira ngo ni umugabo wanjye akajya abyuka ya mva menure menure murazizi mu cyaro ubundi ibintu bigufi abyita menure ubusa akajya abyuka buriya yambaye ndamubwira se rero hari n'abakozi baza mu ngo z'abandi baje gutwara abagabo ujye mwitonda urumva mwabantu murebye mbona nta murimo n'umwe yari ashoboye wagiye muri mwana nifite bizinesi y'akabare ngo ndahomba wari kongo nshakwiga gutamo niyewe ni ukuri wigira mu kabare pe kuko ibyo mu rugo ndabona byakunaniye karashika ariko kandi mu wigira ngo mwika ubusa wajya yarambwiye ibintu ari umukozi wo kubana mu rugo mwirukane akabyuka ariko umurabesha we afite inzobe imeze iteye igitomati avuga ngo umukozi wanjye uri na dayimoni yaje gutwara abagabo b'abandi ubwo nabonaga ko ari shisha pe ndabona agatari shasha rwose shaye amasura agira agenda ayakunda mu mwana w'umuntu shaye reka mbabwire uyu muntu agiye gushaka bwa mbere bameze nk'imbuga y'injiji uzi ko ibintu byose bajya kubikura nabazaga nahamagara mukuru wanjye akandebera nkamaze ndandebera iyi sorori imeze ite iki kimeze gute nyine nayinjije pe nta kintu kimwe nari nzi ariko ubu nsigaye nshanye ku jisho nsigaye nshanye ku jisho bya taje icyo bita gukura ako dasi nzakora neza nk'ubungubu mwakwemera ko ibishyimbo nteka mbarabivanye kwa muganga n'ubu sinzi kureba ibishyimbo bizima ibishyimbo bafite byashize kakantu kari mpita mpamagara mama akanyohereza ibishyimbo byo mu rugo ntabwo nzi kureba ibishyimbo byiza narabigerageje ngo kandi nkajya muri ibishyimbo bikagenda bikagira niko barabyizeye bikazana imu aya ni imungu cyane ni imungu ni imungu cyane ni imungwe inungwe ego oya ubwo ntibajya babyikanaga ari ibyo reba ko ushaka ari kuguseka ni imungu bya bindi biza mu bishyimbo twadusiye inungwe oya ntabwo inungwe ariko bavuga ntabwo tubivuga nabi ni imungwe nabi igize guterwa n'aho yego yego karibu kwe tu karibu nyumbani kada uzi ko buri umunsi uje ibintu kubera harimo inzego ziyavuye umva kandi utarasubije inyuma abanza ni ibintu by'imyanda mu gihugu cyanjye n'abana baba bishimana n'umutwe njye ngira ikibazo cy'umugongo nk'ibibazo ngo ninjya ngo nzaba meze gute nzahita nkushe ndwara umugongo byataje kera rero kambaye ingufu kera nakoze agisida urumva none ko
wabyumva we. Nafiri ku mugongo nyine umubiri wose wafite. None kuba muzima umugongo ujya ungaruka kubera ko ntitekereje umubona kintu kizatuma nshaka umugongo. Nari nafunitse none ubu bigenda bigaruka. Buriya iyo maze umwanya munini mpagaze umugongo urahanze dore wowe watangiye kuwumva. Murumva ko babitoroshe. Buri mirimo yose nicaye nayikora ariko izo yamenyemo guhagarara itabipfa. Ubwo rero kera nakoze akisida imodoka irabirinduka iduca umugongo. Mbanzi ko ngiye kugendera mu gare kugenda dore byaranze kandi we gafite igisebe amagufa ngo nimba yari yarika niba turi byarageze gutyo. Afite igisebe ejo ndababara ariko inkunzi kaba gutya amaguru akajya amera gutya. Ubwo rero ngaruka pe banze dushira none ndumva nawe wishyuye nimba yarakubwiye kugura pe amasoro yanjye umuntu yayatekamo ariko kubera ukuntu nyakunda amahumba yatetsemo yaba sinjya nyitecamo sinjya nyatekamo pe nabuze imbaraga. Urakunda ukoze nkananirwa reba umukozi uba wabikoze akoze ibyombo agateka agakoropa ukamutuma ku muhanda ngiye mfite umunyonzi ntituma ku muhanda abantu bakanduka se ngo uri gutuma umunyonzi ngo nta mukozi wo mu rugo ugira ngo izo desa zabuye kandi umutima wawe wabuze icyo yakoze kandi mwigisha wari kureba imirimo yakoze ibaze kuvana umuntu mu byombo kora iki kora iki kora iki hejuru y'ibiceri 200 kandi imana yavuye mu gishu ya su. Mwaka nukuri na wabeshi. Mwaka wabere.
umwaka wamerewe mwiza cyane cyane ko musoje ndi kumwe n'umukunzi wanjye mucu ntabwo uragenda kade murumva umuryango wanjye twese turi bazima urumva ndashima imana pe nubwo naho umwaka narwayemo ariko ntabwo byari byadanje nabaye muzima ndi ko inshuti zanjye ni nzima yaba kuri uyu mwaka ni ugushima imana ni umwaka w'amashimwe ku bantu benshi ariko nihereyeho njyewe ni ukuri ndashimira imana cyane ko ndi muzima ndashimira imana cyane ko umuryango wanjye bose ari bazima ndashimira imana cyane ko inshuti zanjye zose zimeze neza ariko mwa bantu mwe uyu mwaka ukagira ikindi kintu usigiye mu buzima bwanjye kandi babwire ngo mwana nagisubiremo nkora n'ivideo nagitegura iki uyu mwaka ikintu nabonye usibye kuba ndi gushima imana uyu mwaka wampaye isomo ryo kugira ngo muri kumva ryo gukunda utukunda abantu benshi kuri isi babaye indyarya mw'abantu abantu benshi muri iki gihe babaye indyarya ariko ikintu cyonyine mu buzima ariko n'ubusanzwe sinagikoraga ikintu cyo kuba indyarya murumva sashu bovaje iyi niyo ngezeho ngiye gutikura urumva mw'abantu mwe uyu mwaka isomo nawukuyemo kwa kundi burareka mbabwize ukuri nimba ubana n'umuntu ukabona ko kubana nawe ntacyo bikumariye mu buzima ukabona ko kubana nawe nta kintu bikungura mu buzima ukabona ko n'uwo muntu ataguha agaciro mu buzima bwe ahubwo ahora wumva ushaka kumva ngo abantu bavuge ngo kanaka ni inshuti yanjye kanaka ni iki icyo kintu ni kibi uyu mwaka rero ikintu ngiye gutangira nacyo muri 2024 niba mureba nkabona ko nta kintu twa nyine nta kintu ngiye nawe mu biduhuza byose nta kimwe gifite umumaro ku ruhande kandi byari byo kuvuga ngo batavuga ngo kanaka batavuga ngo oya niba ageze ajya nicara n'umutima nama wanjye ukambwira ngo cuci bucura ntabwo agomba kuba ari mu buzima bwawe mukuremo kuko iko ugenda uhatiriza ikintu ubona ko kidashoboka niko kigenda kuri finali kikubyarira ikintu kibi ikindi kintu nicuza muri 2023 iyi tugiye kurangiza ikintu kirimo nicuza ni uko hari abantu benshi nagiye nereka ko ari ingenzi mu buzima bwanjye kandi bo ntibabiha agaciro kandi mu by'ukuri uwo muntu aramusadari cyangwa se abantu baramutse badahari ubuzima bwanjye bwakomeza kandi bukaba bwiza ibyo rero nabyo ni isomo niba ubona umuntu ataguha agaciro mu buzima bwe nawe muvane mu buzima bwawe ureke ibintu byo gukomeza uhatiriza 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 buri muntu muri kumura mubona nubwo indyarya zibaho ariko buri muntu muri kumura mubona ariko njyewe ukuntu nicuza n'ibyo birimo gukomeza kwereka abantu ko ari ingenzi mu buzima bwanjye kandi mu by'ukuri batari no mu buzima bwanjye naba ameze neza urumva sharindi mu matiku oya ni amatiku arimo biri seriye ibyo ni kubabwira kandi umuntu wese yabyumva hari uburyo tubayemo twihishirana niko nabivuga kana katabona gutya kana katabona gutya nimba ubona umuntu utari kumwe mu murongo umwe ku ruhande ukomeza nyirabandi wari hari ikintu nabonye ku isi isi ni muzenguruka uyu munsi uba uri kumwe n'uyu wakumva mutari kumwe wenda ukumva ko ubuzima bwawe hari icyaha kivuyemo yabuvamo ahubwo ugasanga ibyiza aribwo bije ari byinshi ahubwo musenga imana ijya ibahuza n'abantu bazima ibahuze n'abantu muri mu murongo umwe ya rero ikintu nabonye uyu mwaka ikintu watsigiye ni uko ngomba kwiha agaciro njyewe agaciro umuryango wanjye kandi ngaha agaciro n'abantu bakama bumva ko ari cyo maze mu buzima bwabo apana wa muntu mubana ubona wagira ngo ni nk'aho ari wowe uri kumwifurira cyangwa iki urumva ubwo rero uzakunda ugukunda wagukwanga yeee ndababeshye ntabwo ndi kubatirizamo urwango ariko n'ababeshye mwa bantu ibintu byose umuntu atirije birangira bibaye nabi si muri kubyumva turi kujana ingo turi mu murongo umwe
kunda ugukunda kandi yeye ntabwo mbayihatirije kwanga abantu ariko ni kuba no umunaca kusangire mu buzima bwawe kandi atarahu agaciro ko muri kumwe tureke simutegetse kukwanga mufate nkaho utigeze urumenye ubundi ubeka neza ushishe ushishe hari byinshi nagiye mbona ku bantu nyine nagiye mbuka amaso ndashimira imana ko yanampumuye amaso urumva ndashimira imana ko yatumye umugore ubwenge ndashimira imana muri uyu mwaka nzabakora video ndikubabwira ibintu byose ndigushimira n'imana imana mbere nziza mwa bantu mwe imana yari nziza imana yagiye inyereka ibintu bidafite umumaro mu buzima bwanjye ikabivanamo mana we kumva ntangiye gufata nzababwira neza ukuntu imana yagiye neza nzababwira neza ukuntu imana yabanye nanjye muri uyu mwaka mbese mfite ibintu byinshi byo kubabwira inshuti zanjye ni ukuri mfite ibintu byinshi byo kubabwira mwebwe gusa mugumye no kuri Grace TV show gusa reka mubwire wa muntu we uzareba iyi video niba ari umuntu mubana mu buzima bwanjye wumva utamushaka mu buzima bwawe nimba ari umuntu mubana ukumva ari kimwe umutima wawe ukubuza kuri we mureke kuko uko ukomeza guhatiriza niko n'ibintu bigenda byizanye ngiye mu bintu nsenga imana nkunda gusenga imana nkunda kubwira imana mu mana mu nshuti mfite ubona ntacyo atanyifuriza icyiza ubona ntacyo maze mu buzima bwe umbabare uzamuhure kandi nawe yashimangira ibimbwira cyane kandi murumva icyo nababwira rero ni ugutuza mugasenga imana ikaba blessinga mu bintu byose mukeneye sibyo guys ndasoje ariko nababeshye ndananiwe pe ngewe ibintu bisaba guhagarara kandi nicaye nakoza n'ibyombo mva byinshi ariko ugiye koza ibyo mu rugo maze mbona ubundi akazi nangana ko gukora ariko ndamenye ko kurya byatari bashakaga no gusoza nkabirangiza byose mureba ko ngomba kubihanagura ariko icyo ngiye gukora ngiye guhanagura konti nshaka no guhanagura firigo ariko ndumva nawe pe nzayihanagura mu yindi video mu butare kuyihanagura ariko ndaza kuyihanagura bisanzwe nari kuri kamera nimugoroba ntabwo Oh my god. Damn shit. Eh, come in mamma, non ho un po' di cuore, ma che detta la mia prima cosa? Afite ibintu nagiyemo by'ingenzi none ngiye gukoropa kuko ndakoropa hano honyine pe kubera ko kuri ndarushye ndarushye cyane ndarangwe pe ubu rero ngiye kubika ibyo ngo hamwe ndashaka kubera ngo ariko mwabundana niwe kuko ni kwabwira ngo mvuga ko ariko bimeze nk'inzo kuruhuka mbijyanye hanze bigafata akazuba premiye kubireba umushyize bigafata akazuba ariko ushanga bishoboka eee ndumva nariwe cyatare ese ntabwo si uyu munsi nzakora muri iyi minsi mugiye wari kwikorera imirimo ndumva ngiye nasoreza hano pe ikintu ngiye kuberekana kimwe cyonyine ngiye guhanagura gaze
Ya, mureba hano ngiye rero. Iyi gaze isa nabi. Yamenetseho. Iri kugaragara. Yazimize. Yamenetseho. Ejo wateze amafaranga aragira. Kwa kundi agira umwuka. Kwa kundi amafaranga agira umwuka umeze nk'ifuro. Ameneka. Yabaye nk'umuntu. Nashyizemo isabune ariko nta mazi yabuze uko gaze n'amazi bidakora. Aje kwagura. Utuma niseka nawe nk'umwana w'ubu. Iyo ndirimbo nayihaye ariko nta mazi. Niba yayivuye. Ko bihumura neza we ko nta crepe nakoze nijoro. Ndabona mu kiza cyawe. Bagira bari hari kumeza yahamenekeye. Ndani haje n'ukate. Ariko nuka ni ukuri mva mu bantu batarushe. Kandi ngo nzi ushobora gukora imirimo. Kiba mu gikoni cyangwa isaro urumva ko kuri isaro bari bakagikoza buri wese Thank you.
ko nakoropa gacha. Hano ya ndumva nasoza umva mu kuboko nyine byiriwe hano wange ongiye mu yindi mirimo ngiye guteka ya ugoro tuzasubira mu kindi kiganiro reka mbahore na Prince ubundi nanjye nteke. Thank you guys mwakoze kuba narange na gutaha muri video yanjye ikurikira.